Mugisizizi umunsi mpuzamahanga wahariwe kuzirikana amazi meza mu Rwanda hari abishimira ko ubu basigaye bakoresha amazi meza nubwo bimeze gutya ariko hari n'abasanga hakiri urugendo rukomeye rwo kugera ku mazi meza kuko hakiri aho abaturage bagikoresha amazi y'ibirohwa bavoma mu bishanga bityo bakemeza ko ikibazo cy'amazi gikomeje kubabera ingutu ikibazo cy'amazi kitubereye ingutu cyonyine tunayabonye nibyo byose byaboneka bya leta puza kamazi yajyahoraho kuko ya tudafite amazi meza dukoresha amazi atari meza kwa amazi y'umureko nayo amazi iminsi arangirika kazamo busimba ugasanga nta kizere tuyafitiye nubwo aba baturage bavuga gutya ariko ministeri y'ibikorwa remezo ifatanyije n'izindi nzego bashyizeho ingamba nshya zizatuma buri muturage agerwaho n'amazi meza byibuze mu mwaka wa 2020 imwe muri izi ngamba ni ukwegereza abaturage ibikorwa by'amazi bakabigiramo uruhare bityo buri muturarwanda akabasha kugerwaho n'amazi meza by'umwihariko amusanze mu rugo iwe uyu ni umunyamabanga wa leta ushinzwe ingufu n'amazi muri ministeri y'ibikorwa remezo madame Germaine Kamayles azi n'uburenganzira bwa buri munyarwanda nk'uko twabivuze ariko nanone buri munyarwanda nawe afite icyo asabwa kuri ya kumazi kugira ngo ibyo bikorwa by'amazi leta y'u Rwanda iri gushyiramo imbaraga kugira ngo abantu bose babibone abantu bose bagira ubwo burenganzira bwabo ku mazi bubagereho birakwiye ko n'umunyarwanda agomba kugira icyo akora aho bishoboka akagira igiciro gitangwa kugira ngo ayo mazi n'ibikorwa remezo byageje ayo mazi kuri abo baturage bizasanwe mu gihe byangiritse murabizi ko ikibazo tugira ku bijyanye n'iby'amazi nuko imishinga myinshi ikorwa yamara gukorwa igahabwa abaturage ariko noneho nyuma hakabura umuntu ninde ubikora niyo mpamvu hari twakizeho muri politiki harimo ikintu cyo kwegereza ibintu abaturage nk'uko bivuga na UNICEF ngo ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2015 bwagaragaje ko abaturage bagera muri miliyari ebyiri zirenga ku isi yose batabasha kugerwaho n'amazi meza iyi akaba ari nayo mpamvu hakwiye gukomeza gushyirwa imbaraga mu gushakira abaturage amazi meza Debut consolé Iradukunda Royal TV.